Nongere kujya gusura abaturanyi wambaye iyo nkweto. Nkweto wambaye ukiza mu kazi ikaba imaze imyaka ibiri w'amafaranga waguhemba uyashyirahe. Yashyira mu bikorwa byo gufasha umubiri. Nagatangaye uhita ku mubiri wibagije umutwe kandi umutwe ari wawe w'ingenzi. Hakubundi ndi mu bikinaho jya mu kazi. Sinakubwiye jambo wagahereyeho niryo urangirijeho ubundi wamaye konje nkigira i Kigali. Urajyanayo n'iki se? Reka nicara muri urwo rutwe rwawe rumeze nka bisi. Taxi mini bisi zimeze nk'uwo wawe se zaba zashize. Kubona kubwira ugira ngo ni ukundi usha umuntu kuba muremure si ko kugira umunwa muremure. Cyangwa amagambo avamo ngo abe menshi. Ipataro agakote agapira na bwati y'akazungu nibyo uri kwiratana. Wewe usicheze na mimi. Gabanya wasanga na bokisi wambaye atari niya kumbizi kutira ibintu byose. Umuntu nakavuga yigurira ibye ngo namwe mumvuge ko ntabwo muba muri abagabo. Mwamurikira, mwamuri. Jya mu kazi, duhurire kuba nakuvunye ugira ishavu. Ndakuri potinga sho. Oh no. Aka kantu se ko kikanga ubusa gute. Ko nzi ko gisanga gitera ingumi nyiza abakobwa kabigera. Ntabwo yese muri televiziyo, kangende noneho kitanyica kabisa. No. Oh no. Yesu Kristo w'ingoma. Anza baturekuye pe. Uyu munsi bari bavuze ko bo bazaturekuriraho. Ko batari ku muryango. Ashaka kuba baturekuye. Umunsi natwari busohokereho. Yesu. Hakinjije muranse. Rocky Junior na Sinia tugiye yakuzaho basobanura ibihinde nibaza mu nshuro y'Amerika n'Inyafurika bazajya bafata umwanya amafaranga batakaza umuriro wabo basobanura season ya gatatu wowe ngo ushaka kuyisimbu ya mbere kabiri niwe wabirangije nubwo wabirangije witonganye ubu koko season ya gatatu ifite episode 11 warebye byiri zifite 24 nishatse kukunanira koko nubwo wazirebye witonganye mwajya mwumva ubu koko ushaka kuyireka utekereza nk'ibasi ndobo cyangwa ijerekani ubu koko bashobora kuzongeza ikagera kuri eshanu uzazisimbuka ngo ushaka kureba finale mwajya Ndiye kutazayireba kundusha. Mwanya dufata duhagara ku miryango yanyu tubarinda indwara zishobora kuza zikabica. Si ubuzima bwa. Umwe mu nzu niwe wanywa amazi ukareba filimu ugasuza abavandimwe ucishije mu idirishya. Wanjije ndetse nk'ijoro. Iyi sezoni ugomba kuyireba. Niya kane yaza niya gatanu ukabireba. Kandi wavamo ukambona. Kuko niko kazi leta yantoreye. Nubyanga nzagakora. Kandi nda. Reka. Ariko wongeye gusohoka. Ntako reka ngo umanga. Turabonana. Ariko gwazi ko ndi hano reka mpave ntago yasohoka kanje hari imwe reka adasohoka nzana n'umujinya w'ikimasa wakoreje ukareba nk'inkuko kuba nikoreye imineke itatu nikivuga ko nikunze cyangwa nayo nakwitayo ndabwo umuneke navuga ngo usaturireho abangaba tuzanye rero bibareba nk'ikimasa cyica kuko nibo babimaye hako se mwamasorori nako nabo mbahaye agaciro ubu kuguma mu rugo mukareba match ifite ibice bitatu nibyo byabanani ngaruke kuri uyu nizere ko abangaba batari bo bagukubise iyo ngumi Nungire kushaka kunyutsa ngo umwite yararugwe mu kanya. Nambere wayo mu bisende yaboroka ya kabiri urayimamye. Ibyo reka tubire kurarya ku muneke cyangwa na urya. Reka nkureke wowe n'undi nabwenge ugira utekereza nk'inkwe tavuye muta. Reka njye kuri ibi bikuru. Mese ukinira Corona Ronaldo ukinira Covid bihangana iminota 90 irarangiye bagiye gukina inyongera. Wera uwize na Mbappe nimwe bina niye kuyireba. Iminota 11 koko. Mwarebye 90 11 irabanani. Kandi umuntu arashaka guselebura intsinzi. Cyo ndibone gi selebura. Yes.
nagatangaye kuzana inyumba birya idashima ko namututse nitungo riko ariko rero basaza ukomeza gukora video badakora subscribe wakoze subscribe koko kanci yaringa no kunshuti zawe nanjye zikamenya mukore subscribe kugira ngo tubone imbaraga zo gukora izindi video sibyo rata oya rata utabashukara abantu baba barayikoze bakongera bagakanda subscribe bayikora rimwe gusa rero ntundaburiza wowe wayikoze icyo usabwa ni like share na comment kunshuti zawe ugasharinga bakatumiye twese tukakomeza tukagira umurava tugakora nkunda kubi no ese ngira do basileya sileya sileya ninde sileya sileya n'umbuzu ufu sileya sileya ngo numwicanye ibaye sileya oya mwicanye umuntu wica aho mwicanye wabamikaza ubwo ninde sireya hano ushatse kuvuga abantu baba bambara neza bakabita basireya queen nyine ubwo niba hano ninde ushatse kuvuga sireya bavuga ko nyine ugiye ushaka kwica bamikaza izina ryabo kandi ndi kukubaza hano twicaye ninde sireya sireya dishiza ukuri sireya sireya bayi sireya rinde udwi cyatsi cyuke gahinga bayagwaye bicetsi Nu, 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 n